aba bana uri kubona ko imwe iri konza abana 12 yego aha ndabona ni eshatu hari iyi ngiyi niyo hirya zose ziba zabwaguye ubwana bingana ni ukuvuga ngo zose ubwo zifite 32 ibibwana 32 kuko imwe ifite 12 indi yagiye byari 10 aha izi nguru uri kureba n'ubwo uri kubona ari nini ubwo zimaze amezi 9 ubwo uri kubona zamaze amezi 7 tutatu zibangurira izi nyagazi ko ndeba ziryamye harimo n'ifite abana ziraryamanye zose nta kibazo ntabwo zishobora kuryana ni bimwe nakubwiye ngo niba ugiye korora kora ubushakashatsi nawe narareba ngo ati ingurube ko bavuga ko zibana ni gute nabikora yenda bikora urabona yiriye ifite abana ziriya ntizirabyara ariko biri kumwe birakundanye byose cyane utwana natwo twizihiwe tujyanye hagati y'ababyeyi batatu ariko mana urumva ni wa muntu wari ufite ikibazo avuga ngo mbese ingurube zabana ngo ahantu ni hato icyo kibazo yahise gisubiza ibi byo ndabona ari igitangaza iyi sekurume y'ingurube ufite ireshya gutya ingana gutya iyi ngurube ndagira ngo isobanure by'umwihariko ingurube ni bwoko ki iyi ngurube rero ni randarasi bimwe nababwiye ingurube wayigaburire neza irakura iyi ngurube irakura urabona ko iyi sekurume iri nko mu biro 400 hari umurwayi ingurube nigera mu biro 400 uri kubona ukingana gutya irakura ikaba nini kandi hari n'undi ushobora kuba ari kwibaza ngo mbese none ko iri kumwe n'izindi izi ziri kumwe nazo ni ingone biri kumwe nta kibazo narazikonye kugira ngo bibane ngewe kuko muri sisiteme yanjye mpanisha ingurube kurabona bagira ngo ingurube zibe ahantu hato nyinshi rero iyi ngurube umwihariko kugira ngo ingane cyane ukuyigaburira neza ngayigaburira neza ngajya nyereka ikajyame ikaruhuka kuko ingurube mu bintu biruhuka yitumara kujya iraryama ikaruhuka kugira ngo ibashe gukura ibe nini bivuze ngo niyo y'imyaza zino zose zabyaye niyo y'imyaza zose umuturage wo hanze ashobora kuza kwanguriza ukamwemerera cyane turamuhereza turayaje nuko ngo yishyura 10,000 ushaka korora kuko nyine mu byo twashatse kugira ngo mpamvu niba ubonye kuri video bwa mbere gukora subscribe byo n'ibyawe ntabwo mbiguhata nawe ni ibintu uhita ubona kuko ni ibintu dukora byiza reka twongere tubasuhuze kandi tubifurize ishya n'ihirwe kuri mwese mudukurikiye abakurikiye Icyatwa TV nizere ko mumeze neza cyane nk'ibisanzwe rero mukaba muri kumwe n'umusaza Imbizirenze Ivan uyu munsi rero twaje gusura wa mworozi wanyu w'ingurube mwakomeze mwifuza cyane yuko yazabagezaho ikiganiro ndetse akanabasobanurira uburyo bushobora kuba mwakwiteza imbere akaba ari umworozi w'ingurube atuye mu ntara y'Iburengerazuba mu karere ka Ngororero nawe yatangira twibwira uko mubizi rero turamenyeranye abantu mukunze kumbona ni umworozi wabigize umwuga ariko ndanabikunda cyane ariyo mpamvu nawe urimo kundeba iyi saha mbigushishikariza ni ibintu nagerageje mbona ari byiza ariko mpanje kugusuhuza ndanakuyambiye kandi ndatekereza ko mu by'ukuri ukimbona uhita umenya icyo nshatse kuvuga nabwiye ko ndi umwarimu ni umuganga mbese ndi byose ariko uyu munsi nabagiriye umugisha nubwo nasuwe ariko mfite n'umukiriya uri hafi yanjye urumva ko ni ibintu byiza niyo mpamvu nishimye ubu ndafata no ku mafaranga nawe rero twamuha umwanya nawe akabasuhuza mwiriwe neza nitwa Bizimana Jean Baptiste nakurikiranye cyano nza kugira ishyaka ndi kumva nanjye nshaka kujya mu nzira njyabukire niyo mpamvu nifuje kuza kubasura hano nanjye nkaba naza kubafata icyororo tukanyigisha intambwe z'inzira njyabukire murakoze cyane rero bakunzi b'Icyatwa TV nk'uko mubireba tuba twabagereye ni mu ntara y'Iburengerazuba kuko natangiye mbabwira ni mu karere ka Ngororero aho turi kumwe na Jean Claude ni umujene ni umupapa ukiri mutoya cyane wamaze kwiteza imbere afite ubworozi bw'ingurube ziri mu bwoko bwa randarasi ni ingurube nziza cyane zivanze n'ubwoko bwa Pietra ndetse na Droke ndetse n'izivanze na Pietra na Droke hari ukuntu yagendaga ambwira ati ngewe ngenda mvanga Droke randarasi na Pietra narikagiye kubitubwira muri rusange tuguhaye ikaze reka noneho ikiganiro kirambure muri rusange ikaze nk'uko rero nabisezeranyije abantu njyewe intego yanjye ni iyo kwigisha abantu imbaraga zibarimo badakoresha mbere na mbere tumaze twibukiranye mbere y'uko ushaka ubukire ubundi habaho hari ubukene ukibaza ese ndasohoka muri iki kibazo rero nakoze ubushakashatsi nsanga muri kimwe gishobora kukuzamura kugeza kure ni ubworozi bw'ingurube nsanga ubworozi bw'ingurube mbese burakwihutisha njye nababwiye ko ari zahabu birenze na zahabu kuko ingurube nk'uko nsanzwe mbibabwira ingurube yubakira ikiraro ikakubakira etaje ubundi ni cyo cyiza yo irakuba irarenze nk'ubu hari heruka kumbwira nayigaburiye
inezerewe irandeba ngo bose ngiye nzagura imodoka urumva ibyo bintu numva biranejeje cyane ariko ni ibintu bigaragara ko yahereye ku ngurube urumva ingurube mwayibonye hariya ingurube ibyara abana 12 ubundi ngewe umuntu uhakana ko ingurube bundi atari zahabu ndababwira uzansure tugerane mu kiraro none se ngibyo mwiboneye niba ingurube ishobora kubyara abana 12 niyo wakora imibare n'ibintu bito byigaragaza ku ngurube ushobora kugura ikabyara abana 12 ese buriya nk'umuntu wahisemo kugurisha nk'ibyana hari umuvuga ati nta bushobozi mfite ngiye gutangira ngurube bimwe ariko sindabona ibiraro nk'ibyo rero ni nacyo turi hano ngo tugusobanurire ni nacyo turi hano ngo usobanukirwe urumva nimba uri umworozi cyangwa se ukunda ibintu by'ubworozi cyangwa se umuntu ubikura iyi video ni yawe irakureba ni kado tuguhaye ibintu ngiye kuvuga uzabigerageze nzi ko uzashimira nyuma mbere no gusubiza wa muntu wambajije ikibazo mbese ingurube zirabana bahora babinyandikira muri comment ese ingurube zirabana ni nawo mpamvu nubwo bishidekanya uziyizi rero reka twirebere ese ingurube ni gute ishobora kuzamura uko mubivuga nkubaka etaje n'atangiye nta n'inzu ngira ngodesha ni ibintu rero uhita ubibona nimba ashobora kubaka ibiraro bingana cyane uko bafite icyo niringiye umuntu ntazakubeshye ngo ntabwo ingurube zunguka buriya ingurube gutunguka n'uburyo wabikozemo wowe wazigaburiye nabi nta suku wazikoreye ziri ahantu habi ziri kunywa amazi mabi nta kuzikingiza izo ngurube ntabwo zizunguka icya mbere njye nababwiye ko mbere yo kugira ngo mwigishe iterambere ndamanza ngakuvura mu mitekerereze burya iterambere riva mu mitekerereze rero iterambere rishingiye ku myumvire va ku myumvire y'abandi baragira ingurube ku gasozi va ku myumvire y'abandi bakubwira ngo ingurube ngo ni njya byose oya ndaguhakaniye ahubwo ingurube zigira ibintu byiza cyane ku buryo nawe wabijya nibwo zibasha kukungura ariko se nawe urareba urebye ingurube izaguha amamiliyoni n'amamiliyoni ni amamiliyari uyigaburira ibyo kurya utazi gute urumva icyo ni ikibazo urumva niba ingurube nk'ubu mfitanye gahunda n'izi ngurube ko ngiye kuziturira mu mujyi wa Kigali ufite ni gahunda twanje kugirana amasezerano urabona n'uburyo tuba tumeze hano mu ngurube ni ibintu twisanzura nawe turaganira ziravuga buri ngurube zimaze kurya ziravuga iyo zikina zikureba urumva ziranezerwa zikavuga ati kabisa tugomba kugerana kure reka twirebe ese ingurube mpereye ku mafaranga make turavuga ngo iyi saha nkanjye ngurisha ku kiro ikiro kigura 5,000 ku muntu ugiye korora tureka turebere ku muntu ni wenda ugiye korora ahere ku ngurube imwe y'ishashi nenda reka ahere ku ngurube ifite ibiro veri nangahe ku bantu bazi gukora imibare mu dukorere vuba imibare ibiro veri ndikumva ari 1,100 si 1,100 ku 1,100 byawe ugatangira umushinga ukavuga ati mbo ngewe narinda umuhinzi nari umuhinzi nangiraga amafaranga 2,000 cyangwa nari umuyede hariya ariko nagiye muri sosiyete cyangwa sinakoze uburyo bwo kwizigama rero ngenda babwira ko kwizigama niyo pfundo ryo kugera ku cyo ushaka hari ibyo ugomba kumanza wiyima uba ati ngiye nshaka kuzakora ifamu y'ingurube ariko ngiye kumanza nima ariko ndahera kuki icyo nakubwira cyo wowe uri kundeba iyi saha nuko ubukire ushaka buri ruhande rwawe nta nubwo ubukire buzava kure nta nubwo ubukire nta muntu uzabuzana nta gihugu kizabugwa cyokora igihugu kizaguha umutekano kizaguha amahoro ubuyobozi bwiza bwo ni iterambere wowe warasevinze ubonye 1,100 urumva ngo nshaka kuzatunga byibuze hari umuntu utazi miliyoni hari umuntu utarafata kuri miliyoni wateze miliyoni barahari benshi cyane akumva akabatunga atazi miliyoni ayumva gusa rero icyo mubwira cyo icyo cyambere ugomba kumenya ikintu cyambere ugomba kumenya we kuzumva amafaranga mu bitabo nuka hari n'umuntu uturanye nawe kuri banki akaba atarinjiramo kwereka arabujyane yiki uyu munsi ngiye kukubwira uburyo nawe wakinjira muri banki nawe ukamujeje tafaranga ngiye kukubwira uburyo watera imbere ukagera kure cyane ariko bihereye iki mu bworozi y'ingurube turi kuri wa muntu wamaze kugura icyana cye cy'ingurube cy'ibihumbi 100 aragiye niwe ndana umupapa abwiye madamu aramubwira ati madamu dore twari dufite ibibazo byo kujyana abana ku ishuri urabona nta nzu dufite turi mu kode ariko twabonye ibanga twagiye tubona umuntu rwose wabigezeho aduha kado ubundi genda mu rugo uvuga ati nabonye kado iyi video yereka iyi video irebye umugore n'umugabo bashobora no kushaka bakangurira kuko ibibazo by'ubukene mu mwaka umwe biba byashize ntabwo batubona ubukene ibyo ni ibintu yibagirwa abamunegurizaga izuru abana bakiga urumva baramuhamagara urumva babandi bakureba muri quartier aho ngura no umukene ngahora hingira abantu ndakubwiza ukuri umwaka umwe mugira umwaka umwe uhita utera imbere ukagera kure bigashoboka
ingurube imwe wayiguze ibihumbi 100 byawe ubwiye madamu we ati rero nubwo najyaga mu kiraka ariko ikintu tugiye gukora saving yacu ekiri y'ingurube tujye dukora amafaranga 300 iyajye ku munsi turebe ko bira bintu babikuje aho bigerageza ibintu mvuga ni ibintu nakoreye ubushakashatsi ni ibintu nabayemo ntabwo ari muri marirano ni ibintu nge nibereyemo nta n'umuntu uratumye niyo mpamvu nguha amakuru y'impamo ari nayo mpamvu wowe wagize umugisha ko buje nasuwe n'iki kiganiro wowe uri kwigiramo urumva ugiye kugura ingurube mbese yarahogara ugiye kugura ingurube yabatenga minerivare n'uwo bateguguza rero batakuguza ingurube ingurube yawe uyigejeje mu rugo yumvikanye na madamu ati izajya 300 ku mafaranga 2000 twakoraga cyangwa icya 5 tujye dukuraho 300 dusevingire irangurube igi imeze neza ugira ngo uri kubibona ndagenda uri kubona nk'ibi byose ukona isuku ukubura nta muntu byananira ariko tukiraho uribaza ati se kuko turi hano tatugira ngo tubaze n'ibibazo ubundi gukora ikanomise nibaza ngo mbese niba mbonye 100 nibukure ikiraro ikiraro ndi ati ikiraro ndi bukibanute icyo kibazo niba uri kukibaza ubajije ikibazo cyiza ariko reka manze nkubwire twavutse ibintu bikomeye nta gihe ibintu bizigera bihenduka kuri iyi si uko kwemeza kwawe uko ibyo wishizemo byose uzabigeraho ariko bihereye mu kwigomwa n'uwo watekereje kugura ingurube uratangira wigomwe numva ko uzahera ku bintu bingana uti buriya hari umuntu ubona nk'ibintu nk'ibi agatinya atabakire bageze iyo bageze ntabwo umukire yageze iyo agera abakire bacyari papa abakire baracyavuka uyu munsi uri umukire w'ejo hazaza uyu munsi tuvuga uri umukire w'ejo hazaza ubundi wowe uyu munsi uri umunyamahirwe w'ejo hazaza vuga uti ndabitoye ngiye gutangira kubigendera ingurube yawe warangiza ukayishyira mu rugo ingurube yawe ukarya nubwo ngo ingurube tuyiguha imaze amezi 2 amezi 2 ukikura hano ari icyana cyiza iyo wahisemo nyine iguha ku muntu ufite ubushobozi buke ushaka guhera ku bushobozi buke bwe nyine kuko mu byo twigisha abantu tuvuga guhera ku byo ufite tugatangirana ibyo dufite tugahera aho dufite tudategereje kuzajya kure tudategereje kuzajya hari abantu njya mbona ngongeye muri za Kigali gushaka amafaranga yasize mu cyaro amafaranga arayasize yaba yahereye ku ngurube ku meza 5 ingurube akayibangurira amezi 5 bura ukwezi kumwe meza n'amezi 5 ingurube wayishyira ku mpira cyane kandi nongere mbamari bungenge hari uvuga ngo nase nzayigaburira ibyo nguye ku ngurube imwe nta no gusaka ngo ujye kwihahira ibyo kurya hoya byiki genda ku baturanyi ubasaba ishishwa by'ibirayi ubasaba ishishwa by'ibitoki ushaka ibyatsi hari abagiye mu kazi nunyura ku muhanda ukuri utwatsi ujyana ingurube yawe ingurube yazajya kubyara nta giceri na kimwe yishoyeho urumva ese ku muntu washoye 100 katwirebere mu mwaka umwe ingurube ibyara mu mwaka mo 2 ku muntu washoye 100 yari umuhinzi yari umuntu uraho ajya gukorera abantu rimwe na rimwe bakamwima akazi rimwe na rimwe bakamusuzugura n'ibyari byana 10 reka tureke nari tazabyara ngo ziraza kubyara 12 katumuye n'ibindi byana 10 none se icyana rero reka tukiye 50 nenda nazahita agurisha nkanjye ku kiro nenda azagurisha abandi baturage bari kwiteza imbere agurisha ku 50 si 500 washoye 100 nta mwaka uragera ibyo mvuga ibyo byose mvuze nta mwaka urimo ku 100 umuntu wabishoye urumva ibyaye ibyana 10 harimo 300 tumaze kuri 50 kandi twibukiranye kuko ubundi ibi bintu uzabikunda wabyinjiyemo n'ibyaye ibyana ibyo byana 10 ndatekereza ko utazabigurisha byose kuko umushinga uzatangira kuwubona uzatangira kubona ko iyo uri kujya ubundi iterambere ni ukumenya iyo ujya apana kubaziriza ukavuga ati njyewe iyi video nibwo nyibonye ni ukumenya iyo ujya apana kubaziriza ni nayo mpamvu nimba ubonye kuri video bwa mbere gukora subscribe byo n'ibyawe ntabwo mbiguhata nawe ni ibintu uhita ubona kuko ni ibintu dukora byiza warangiza ukavuga ati madamu rero igwa ingurube yacu ibyaye byane 10 reka tugurisheho 1/2 dushaka kuzaba nka uriya mworozi wabigize umwuga kugira ngo ubwo ugenda bagira ngo urebe ukuntu nawe watangira kubaka cya kiraro cyane cyane rero ndi kubwira wowe uri ko turi hamwe nagira ubuntu mu gishuite cyane none warangiza ugahita ufata 5 ukazigurisha 5 wasigaye byane 10 ugurishije 5 baguhaye 250 ariko niba ushaka gukira nyine bya nyabyo urashobora ngo amashashi meza 5 uyabangurire ni igitangaza kibera rero ndakubwiza ukuri ni igitangaza kibera murakoze cyane ngira ngo noneho tugikomeje ikiganiro ngira ngo maze kubwira abakurikiye Icyatwa TV ndetse
n'abagiye kwita bakurikira Ibitekerezo TV. Ndanabibutse yuko nawe afite YouTube channel mushobora kuzamubonaho agize ibiganiro bye by'ubworozi bw'ingurube. Wajya kuri YouTube ugasacingamo Ibitekerezo TV. Ibitekerezo TV niho anyuzaho ibiganiro bye bya buri munsi, uko naganira neza ino ngurube, ukuntu bavugana, ukuntu baganira bagahuza ibitekerezo. Ntabwo nzi ko mwahuza ibitekerezo n'ingurube ngo bikunze, ariko abadukurikiye hano ku Cyatwa TV mwagana no ku Bitekerezo TV maze mukabasha kubona ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye. Ariko tugikomeza nagira ngo nkajye nkubaza, hano hari ingurube ndabona hari amashashi menshi cyane ari hano agenda azenguruka. Aya mashashi amaze kugera mu gihe kingana gute? Aya mashashi amaze amezi 6 avutse. Amezi 6 zimaze kugana gutya cyane rwose. Umuzigaburira gute kugira ngo zibe zangana gutya mu mezi 6? Bo ingurube buriya kigura yikure neza. Icyambere ni ukudahindagura amasaha yo kuriraho, zikajya kabiri ku munsi. Ariko ukazana ibyo kujya byiza cyane by'akarusho, amazi meza. Zikabona amazi ko zimaze kurya mu gitondo zikomeza zikanywa amazi. Rero amazi meza niyo kubona runo ruhu rwazo rumeze neza gutyo rubona. Uko mise nigira amatsiko ndabona zirasa neza, ni nanyinshi cyane. Nzi ko ingurube ku bana zishobora kuba byatera ikibazo zaryana. Nirihe banga mukoresha mwe? Ibanga nkuko nababwiye ko ingurube zanjye tuganira, ibanga y'ingurube zikimara kuvuka ziri hamwe ugeramo ukazitoza. Wabona hari ishaka kujya indi ukayikabukira, buriya nayo irabimenya. Nkuko wagiye ubona zigira aho kwituma n'iki, iragenda ikabimenya nta kibazo. Ibanga niryo narindi, kandi buriya irindi banga ingurube burya ni ikintu kidakunda stress. Iyo wazirinze stress rero wazirinze umwanda ntabwo zijyana. Ujya na stress zigira zirakundana. Ndabona abantu bajene baba barakubura bakora amasuku. Mukanya rero ndabwira uyu mukiriya avuga ati uko ahantu umuntu yafata isahane akicara akariramo hano mu gihe abantu bibwiraga yuko ahantu hari ingurube haba hari umwanda. Ndagira ngo umara amatsiko bakurikiye Cyatwa TV, ese koko ingurube ni egare umwanda cyangwa se ingurube ubundi igira isuku? Ubundi ingurube muri rusange ikijyanye n'isuku biba bimeze bite? Ubundi ingurube kera mu mico ya kera bari bazi ko ingurube iba mu myanda, bamwe baziragira ugasoza niyo wasangaga yivurugutse mu byondo, bakaba bazi ngo nibwo buryo bwayo bwo kubaho. Ariko burya ingurube ni ikintu gikunda isuku cyane. Mu matungo yose ingurube niyo ya mbere igira isuku, ahubwo ziriya zivuruguta mu mwanda nuko ari we ziba zibona. Ariko ubundi ingurube wagiye ubona, uri kubona abajene bari gukubura, uri kubona ko zifite aho kwituma, zifite n'aho kurira. Rero ingurube ni itungo rigira isuku cyane, ahubwo bitewe na nyiraryo. Urumva iyo ufite isuku naryo rigira isuku. Aka kanya umuntu wamaze kumva uburyo zino ngurube zimaze gukuramo akeneye kuzigura, ese ugurisha detaye ni ku biro zitangira mu neza ngahe? Umuntu akeneye ingurube nyinshi yazibona bimeze bite? Uvuga ngo twewe nta gihe gihari ntarengwa, igihe cyose nubwo yabihaka turayiguha. Upfa kubuza uvuga ati ngende ikwije ibiro biravamo byose ndabitwara. Ikiro mugigurisha gute? Ikiro tukigurisha mu bitaro ku muntu ugiye korora. Ingurube ndabona izi ngurube ebyiri ziri hano. Izi ngurube ndabona zose zirahaka. Izi ngurube zimaze zibwaguye kangahe muri rusange? Izi ni ubwa mbere. Izi ni ubwa mbere. Izi ngurube ari nini cyane. Izi ngurube ukureba n'ubwo uri kubona ari nini, ubwo zimaze amezi 9. Amezi 9? Ubwo uri kubona zamaze amezi 7 tutazibangurira. Urabona zifite amezi 2 zimwe. Izi hafi kubyara. Tukiri hano rero ndabona hano hakurya yaho hari ingurube zifite abana benshi. Iyi ngurube aba bana ko bari benshi ni bangahe? Aba bana uri kubona ko imwe iri konza abana 12. Yego. Ndabona ni 3. Hari iyi ngiyi n'ibya zose ziba zabwaguye ubwana bingahe? Nukuvuga ngo zose ubwo zifite 32. Ibibwana 32. Kuko imwe ifite 12 indi yagiye byari 10. Bitumye nsubira inyuma gatoya kuri ya mashashi twahereyeho. Ubundi yabwaguye n'ingurube zingahe ko ndeba yuzikira? Hari n'izindi zitahari zabwaguye n'ingurube 3 zonyine. Iki kiraro kikaba cyuzuye gutya cyane kuko nazo zara ari 30. Turangiye tuzigaba mw'ibyiciro. Ndabona mufitemo na za Pietara na za Droke. Izi nazo zivuga kuri ziriya cyangwa nizo waciririye ku ruhande? Oya, izi nizo twazanye ku ruhande kugira ngo tuvange amaraso. Dushaka kuvanga amaraso kuko iyo uvanze amaraso zibasha kuba nini. Urabona Pietara yivanze na Andarasi iba nini cyane, kandi wajya ku isoko ikagira inyama zikagira umusaruro. Dusanga tuzi yuko umwihariko wa Andarasi ari uburebure n'umubyimba, zikaba zigira n'umusaruro mu buryo bwo kubyara. Naho za Droke tukaba tuzizeho ko zibyibuha cyane, zigira inyama nyinshi cyane. Tugiye no kuri za Pietara muri rusange. Iyo wazihuje ubona n'ingurube zimeze gute? Abantu barazikunda cyangwa zigira inyama nziza? Ni ukuvuga ngo iyo wazihuje urumva igira bwa burebure bwa Andarasi ikagira na wa mubyibuho wa Pietara, kuko Andarasi ntabwo ibyibuha cyane. None wayijyana ku isoko, kandi uzi ko Pietara iri mu ngurube zitanga umusaruro ku isoko kuko zigira ibiro byinshi. Bigatuma ubona wa musaruro
ugiye ku isoko bikakuviramo kunguka. Yego. Aha, izi nyagazi ko ndeba ziryamye harimo n'ifite abana ziraryamanye zose nta kibazo ntabwo zishobora kuryana. Ni bimwe nakubwiye ngo niba ugiye korora kora ubushakashatsi. Nawe narareba ngo ati ingurube ko bavuga ko zibana ni gute nabikora yenda bikora urabona yiriye ifite abana ziriya ntizirabyara ariko biri kumwe birakundanye byose cyane. Utwana natwo twizihiwe turyamye hagati y'ababyeyi batatu ariko mana urumva ni wa muntu wari ufite ikibazo avuga ngo mbese ingurube zabana ngo ahantu ni hato icyo kibazo yahise gisubiza. Ibi byo ndabona ari igitangaza. Iyi sekurume y'ingurube ufite ireshya gutya ingana gutya iyi ngurube ndagira ngo isobanure by'umwihariko ingurube ni bwoko ki? Iyi ngurube rero ni randarasi. Bimwe nababwiye ingurube wayigaburiye neza irakura. Iyi ngurube irakura urabona ko iyi sokorome iri nko mu biro 400. Hari umurwayi ingurube nigera mu biro 400 urabona ukingana gutya irakura ikaba nini kandi hari n'undi ushobora kuba ari kwibaza ngo mbese none ko iri kumwe n'izindi ziri kumwe nazo ni ingone biri kumwe nta kibazo. Narazikonye kugira ngo bibane ngewe kuko muri systeme yanjye mpanisha ingurube urabona bagira ngo ingurube zibe ahantu hato nyinshi. Rero iyi ngurube umwihariko kugira ngo ingano cyane kuyigaburira neza ngayigaburira neza ngajya nyereka ikajyame ikaruhuka kuko ingurube mu bintu biruhuka yitumara kujya iraryama ikaruhuka kugira ngo ibashe gukura ibe nini. Bivuze ngo niyo y'imyaza zino zose zabyaye niyo y'imyaza zose. Umuturage wanze ashobora kuza kwanguriza ukamwemerera cyane turamuhereza turayaje nuko ngo yishyura 10,000 ushaka korora kuko nyine mu byo twashatse kugira ngo duhindure imitekerereze y'abantu. Za ngurube ziri mu giturage turimo kugenda tuzikuramo bwabugure budakura. Urabona nk'umuturage wabangurije hano byanga byemera yabyarishije kuri ingurube ingano cyaha byarisha ingurube nini. Nicyo twayirekeye kuko n'abaturage benshi basigaye babishima cyane. Harabaherutse kubyarishije ubundi baravuze ati rwose warakoze kuba watuzaniye imfizi naha nini. Nawe ndangushishikariza undi muntu uri kureba ikiganiro aho utuye ushobora kuba ari wowe ugomba guhindura icyororo kira. Ushobora gushaka imfizi nyiyi nawe ukayirute ukajya ubanguriza abaturage kandi ibyo bintu urumva Imana yazabiguheramo umugisha kandi nawe ukaba wubaka igihugu cyawe. Ndabona uburyo ukina nayo urayifata mu kanwa ukayifata hose ntabwo kukurya. Twaramenyeranye turaganira ubu hari igihe nka kagoroba ngenda ngayiganiriza gutyo uko ndi kwikora ku munwa buramba nyibaza ati se urumva umeze ute kuri uri kubona iri kugiyerekeza aho kunywa iri kumbwira ati meze neza boss wanjye nta kibazo. Ndabona hirya yaho hari amashashi ziriya nizo warateretse kugira ngo zizasimbure nizereza abakiriya bimeze bite? Ziriya nizo mbana nateretse kugira ngo umuntu ushaka ingurube nziza ashaka kujya kubyarisha azaze ayigure ariko twibuke ko hari nizo tugurisha ku nyama. Hari izo tugurisha ku nyama tuzijogoramo. Hari iziba kuko ingurube hari ziba zidafite imico myiza nubwo zibona zose ariko hari izigira utugeso. Izo zifite utugeso tuzishyira hamwe kugira ngo tuzazitangiye ku nyama. Niyo mpamvu kubona bimeze gutya. Tukiri hano urabona ko hano harimo amashashi kandi n'uyu mukiriya wawe yaje gusaba amashashi y'inyagazi ndetse n'amasekurume. Ndagira ngo ni ubuhe butumwa wamuha bwo ku buryo abaye ayivanye hano ayiguze agomba kuyifata neza kandi ikagenda neza nayo igakura nk'isekurume ndeba hano? Ubutumwa namuha amahirwe nuko yegereye kuri teri ari kubona uburyo tuzifata uko tuzifata kugira kuko ingurube aba ari ngombwa ntuyihindurire. Uko tuyifata ukubona ko byinshi wagiye ubizi uragenda uyimenyereze isaha yo kujya kandi imenyereze kujya 2 ku munsi kuko nuyiha 3 ngo nuko ushaka ntabwo hari awibwira ngo kuyigaburira keshi ngo niko gukura oya ahubwo wowe uragenda uyimenyereze kuko twayimenyereje. Urabona gutya ziri kujya ibiro 2 ku munsi ntabwo irenze ibiro 2 ku munsi. Ujye uyipimira ikiro mu gitondo amazi aringaniye kandi meza aho rero uzabasha kunguka. Ibyo kujya byo ndatekereza ko ukima kugira ngo ufate yambere uza ko hano wari wamaze kubyigaho neza ugiye ko wubatse n'ikiraro kandi wabwiye ko ufite n'izindi urimo kongera kugira ngo uvange amaraso. Rero ibyo kujya ugomba kureba ibiryo byiza nubwo twavuze ngo ugomba gutoragura ibiryo ahantu ibishishwa by'ibitoki cyangwa by'ibirayi nuza ari ibyo bishishwa by'ibirayi byo bironga cyangwa ibyo bishishwa by'ibitoki byo manzi bironge kugira ngo hatazamo za mikorobe ingurube yawe ikaba yakugwara. Rero byiza urabitogosa byiza urabitogosa. Nimwe ndabona abajene bawe baravanga ibiryo barimo barazigaburira nazo urabona uburyo ziteguye kurya. Aya masaha mwazimenyereje kurya sangaye na sangaye ku buryo ntekereza ko zirya kabiri ntabwo zirya saa 6 na saa 8 cyangwa se saa 5 na saa 11 mwazimenyereje saa. Ndabona ukuntu zishishikaye n'umujene wari mwarazigaburira ari byiza cyane rero ukuntu zimeze ziri ku murongo. Ubundi ingurube zacu tuzigaburira saa 1 ariko hari igihe biba ngombwa ko twashatse amazi tukayabura tukazigaburira saa 2 ariko ntibishobora kurenga tugomba kuzigaburira saa 11 ibyo biba bihagije.
mu gitondo biba bihagije. Yego. Ngira ngo rero bakunzi b'icyatwa TV mudukurikiye aho mwaba muherereye mu ntara zigiye zitandukanye, waba uherereye mu ntara y'amajyepfo, intara y'amajyaruguru, iburasirazuba ndetse n'iburengerazuba, namwe muherereye mu mujyi wa Kigali, reka tubibutse ko ubuka kanyu icyatwa TV kimanukiye cyazamutse kirarenga mu burengerazuba bw'u Rwanda, ni mu karere ka Ngororero, aho twaje kureba Jean Claude, umworozi ukomeye cyane w'ingurube nziza cyane z'ubworozi. Jean Claude ushobora kumusanga ku Bitekerezo TV, aho anyuza ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye, ndetse natwe hano ku Cyatwa TV murabibona yuko ni ibiganiro byiza cyane. Ukeneye kuba wakorora, ukeneye ubujyanama, wahamagara Jean Claude akaba agiye no kutubwira imbuga nkoranyambaga dushobora kuba twamusangaho. Platform ukoresha n'izihe? Ubundi ngewe nkoresha nk'uko babizi ni ku Bitekerezo TV. Bitekerezo TV. Yego. Telefone by'umwihariko. Telefone rero nk'umuntu hari umurwango ikiganiro nagikunze kandi ni gute nakubona, niyo mpamvu ngomba kukubwira nomero kugira ngo umpamagare. Ariko nimba ibintu ntabwo ari scam, nimba ugakana uzadusanga mu karere ka Ngororero tuguhe karibu nta kibazo. Nomero yanjye rero ni 0798555556. Reka tubaze rero n'umuntu mukiriya wanjye, wabibonye ute ugiye butumwa waha abanyarwanda bakuri iki Cyatwa TV mu masegonda 30 yonyine? Nishimye cyane, nabonye ingurube nziza, nanjye ngize ishyaka cyane ryo kugura ingurube nkagenda nkayorora kandi nkayigaburira neza, nkayitaho nanjye nkajya mu nzira njyabutse. Yes. Reka rero twongere tubashimire kandi tubifurize kugubwa neza mwese mwari mukurikiye Icyatwa TV. Tubibutsa wowe utarakora subscribe, kora subscribe kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu nk'ibi bigiye bitandukanye. Nongera kukibutsa ko wajya ku Bitekerezo TV maze ukabasha kubona ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye, aya masomo menshi yo korora ingurube. Ukeneye ingurube nziza y'icyororo nta handi wayivana yo kwa Jean Claude. Bitekerezo TV, Cyatwa TV hejuru cyane, subscribe aho ngaho. Ndabakunda cyane, mwari kumwe n'umusaza Imvi Zuriyenzi Ivan. Ciao ciao. Banyarwanda kazi, reka mbashimire Icyatwa TV. Icyatwa TV turayikunda, nkunda ibiganiro byayo. Ayivani turamukunda, nakunda bakunda icyo cyatwa. Icyatwa TV turayikunda, nkunda ibiganiro byayo.